Tayari kaimaze kutangura ndabwira ati asalamu alaykum wa numese muso mwakurikirana ndabashimire cyane kumunota wa mbere rukino rwo kamaze kutangura hakati mugwa Egnoir the fighters numu kwiserukira gihugu namba muruka wapa ndeza na ndeza wa 30 ya kamino kuri ndeza po atasyo yeshwe ikatuma no kereza cyane muri match ngoga pasi neza cyane to gupande ngamwe tate yeshwe pasi za pana pare ni namba muruka wapa ten emblematic de Egnoir actuellement attention pour le petit bonante na Ismail yeshwe pasi kwitu muna kareza cyane arafunga neza cyane neka trave de kuri kwa gibarezo opyo opira ni mirarangi kwa Jafeti ari kwa gereje utrega kuri point 3 mpira utangaza kwa Isaibere Isaibere nado nado piane gezi yani uta tindi iko mu kweli bari bari kam korato go iro kuna ni tatu iro kino ira chari kime cha Adorme, Adorme, Jean.
inama mu rugamba kwa Azizi. Azizi kejwe konga pasi neza cyane kwa Rahul Byamungu. Reka turabagado reka turabe atasi akina na chance basa kwa tena mugwa igwa gato gato na chance chance mushya ku musose arabuga tsinari ya magendo muri kono na hakya hakuja na hakuru bwana zaba ekura pasi Chris Mbete kamera na tane ari kumupira kwa Daniel Lingo. Lingo Daniel adoroka mu kwano pela cyane reka turabe kwa haje kwa chafe chafe kagera kuri paro reka bayisi tumwa bayisi se amafuta reka turabe neza cyane kwati kwa chafe chafe tafuta kuri mutabo yeti yeti chego mono tanga pasa tarabye wundi muri futbola kugira ngo iri fota boro kugarde avanda avanda jume yeah akina maso agakina nubwenye muri futbola ariko rwo bitaye dakirishi n'icyo no kwita ubwenge gusubya maso nenge nabwo mukora kuye aya tanga pasi neza cyane kwa Franchal atasho ubwo rwo kuba akabonye kuba ko kwa egwa egwa kwa mu rukamba kwa ubu njo kwa egwa tanga pasi kwa rwo cyangwa tanga pasi cyo cyangwa tanga pasi kwa eti ro freezer wanye di dorater ro prikoche dora antisien pura pasra utakaza kwa kande kande na koru kama fede ana chega chega kande di chimana na mbo tanga pasi wa pichu picha na mbo kwa kande kande na kwa kande asmani asmani ro kwa pasra kwa ari kupira wifate kwa ndio yuko padi me tempo chance tempo chance pura pasra chana mbo za kwa kande ie grenoire pasi za hapa na pare chepe chepe katono katono pura pasi kwa eti eti utse kwa ari ropri proche do disiere umbe kari muremure ropri zero wanye dorater umbe kwa ari kure yisi kwenye mu mutwe mu kushika ku isi byo kubu aya aya ura pasa cyane kwa Prosha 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 tanga pa